niwibuka ko hari abantu bakomeye bari munsi y'ubu butaka utagombye kujya mu mibare y'ibyabishe wibuke ko nawe byakunyuzeho uzamurira imana amaboko ibyo birahagije gusa yatinze ariko nta kibazo oya yamanike kuko 2023 hari ibintu imana yakurinze byari gutuma utaki yafite ariko nubyibuka ugira utya ubwira imana uti warahabashye shama gerageze kubyuma hanyuma kuva nava hano ndacyari mu mavuta ari umuhanga hano umenye igihe yagendeye winjira mu gitanda saa yine saa tanu umuhanga agafungura radiyo undi atireka mbe numva ikinamico undi agashyira YouTube avuga atireka numva uyu muntu aba mbarira inkuru w'ibiganiro bigusinziriza usinzira sangahe igihe ugendera niki mbo bigendera igihe ugendera icyo umusinzi wahaza agendera ariko muri kubyumva cyangwa muri kubyumva twa tuntu rero maze iminsi ntutekerezaho murame ijambo rikomeye mu isi kuri iyi duniya turiho wari ukwiye kwiyoroshya kuri buri cyiciro cyose urimo inama nakugiraga anjye nditonda nditonda uri utaribwa ntamenya kurinda njye nditonda inama nari ndi kukugira ngo worohemo nta biro nta mashuri nta bwenge nta buhanga nimba bosa aryama afite ikintu aha akarindwa n'utagifite wagakwiye gutekereza ka nsome ku byanzinduye yakoze ariko nkubwire uyu munsi nudafata icyemezo cyo gusezera buri kantu ako ariko kose ngo wambukane amateka mashya nupfa bazakureke baguhambe n'ubundi ntabwo uzabukiriho niwifata ugapfa ugafata afashe icyemezo cyo guhiga imihigo uvuga uti 2024 niyo gukorera imana imyaka nsigaje kubaho yaba umwaka umwe yaba amezi abiri byibura njye kwifishi y'abakozi my friend yawacyo urimo ibyizi ibiri ariko uzayihemberwe haleluya niyo wacyo urimo ibyizi ibiri niyo yaba ibiri mwana uzayihemberwe reka kurara udiha ntaho uri bwandikishe gabanya ubusonga reri abahanga bari munsi y'itaka unapfuye nta n'icyo twakwibukiraho yakoze wabyinnye da ok igitabo cy'abami cya mbere shamashuma ninsoza amateraniro ukamerekeza ndahita ngenda naza kuguha ituro kuko urahembasha abashumba babyina gutyo nibake muri iki gihe none ukabyina ni kote na karuvate umvisha akantu yagiye acangamo bonane batura rwanda mwese uzi kurinda mana we rubyiruko mwese ashara mwana azi icyo gukora mwajye mwerekwa mukamenya ahantu umushumba yakoze atagombaga gukora mukibwiriza mugatanga ituro kwe reba kositimu yambaye iri joro na karuvati amasaha yayo yarangiye igitabo cy'abami twiganirire ibice 22 umurongo waho wa 34
ni page 350 ndasoma uyu murongo mwese muhageze page 350 gitabo cya mbere cy'abami bica 22 murongo waho wa 34 hano haracuwa mbayesha murahabuze reba umuntu mwegeranye umuntu wayobye yihuta kubi wabona ari muri zaburi byakozwe n'intumwa nimuhagera muvuge ngo amen nuko umuntu umwe afora umuheto we apfa kurasa ahamya umwami w'abayisiraheli mwihuriro ry'imyambaro ye y'ibyuma umwami niko kubwira umwerekeza w'igare rye ati kururu rukoba duhindukire nudakurikirana aya magambo birakureba kururu rukoba duhindukire unkure mu ngabo kuko nkomeretse cyane kururu rukoba duhindukire unkure mu ngabo kuko nkomeretse cyane uwo munsi 3-5 intambara irushaho gukomera umwami bamufatira mu igare rye ahangana n'abasiriya agejeje nimugoroba aratanga amaraso ye yimisha ava mu nguma adendeza imbere mu igare zuba rigiye kurenga bararangurura mu ngabo bati umuntu wese niyisubirire mu mudugudu w'iwabo no mu gihugu cyabo uko ni ku mwami yatanze bamuzana i Samaria bamuhambayo igare rye baryogereza ku kidendezi cy'i Samaria imbwa zirigata amaraso ye nk'uko Uwiteka yari yabivuze kandi aho niho maraya abamaraya biyuhagiriraga hanyuma tanyera umurongo umwe wonyine gusa ibice 10 murongo wa 20 haravuze ngo arambaza ati uzi kinzanya huri dore ubu ngiye gusubirayo kurwana n'umutware w'ubuperesi nimara kugenda umwami w'ubugiriki ahera ko aze arambaza ati uzi kinzanya huri dore ubu ngiye gusubirayo kurwana intambara nushaka cyuriryo mwahabuze niko gahinda ngeze ukurikije ibi bintu uko ndi kubyumva uko match irangiye ntago akabaye imeze gutyo abujya mukurikirana filime mwana ukurikije uburyo match irangiye ntago akagombye kuba umeze gutyo noneho usikinza nyahuri banza wumva ko kana ale rekare wapi muri mu mandazi noneho uzi ikinzanye ahuri kada banza wumve ko Imana iri kukubwira ngo noneho ubu tuvugana wabuze amakuru y'ikinzanye ahuri ahera karambwira ati witinya Danyeli kuko uhereye ku munsi watangiriho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye wabuzi icenza nyahuri ese ngo umuntu udakoma mashini uko atumvura ururimi ako mwana ntabwo wajya kwanariza ibi bintu ntiwabyize ntiwahagaza aha ntibaguhamagaye ntibagutoranije na niba ture ntiwayibwiriza na mu gitondo ntiwahagara wakomeye Imana mashi ukareka kupinga wabuze ikinzanya ahuri amagambo yarumviswe kandi niyanzanye ubundi kwishyira muri analize utekereza ako kantu ko kuba Imana igiye guhaguruka izanywe no kukurwanirira gusa uyu mwaka 2024 nuwo kuguhorera inzigo cyane bitagufasha ubyihorere njye n'umuryango wanjye abana 7 n'umugabo n'umugore 8 izi ndwanirira inkubitira abamedi n'abaperesi 2024
mirongo ine n'itandatu tuvuge ngo amen. Hano hari amavuta ni mu byuma ni muri korali naha ngiye gutera haleluya abantu bari wiyikirize neza nkabona niwo hatse umuriro nimuvangirwa ba diaspora bakayikiriza ubwo ndarenga ibyo mvuga mbwira abanyafurika nambuka umupaka hanyuma ubwo muzajya muza mudukurikira twagiye mujye mwirwanaho nukugira gute mwibutse ko ntawe waziye wiyiziye wagize gute wiyizi hagarara hamwe tuganire rero haleluya barukuru natunze umugabo w'umucuranzi akajyamo imigeri ntinya hari ahantu umunsi umwe ko ntangiye inkuru kare umunsi umwe yigeze kundaza ku giti mfite iteraniro ahantu bita Inyarurama mushumbara hasi ako imidugudu ntasengeho niyi shaburi karere gafite amateka nuko nari narariye igiti mfite iteraniro ariko icyumweru hari igaburo nca ndeba ukuntu tipe yanjye nshi ntabwo se nsibe ndabwira ngo ikipasiteri viateri ntabwo ni uriya munyamurenge asimukira mbona barampamagaye namubwira nti ndaje wambabariye ukanshyira kuri moto ukansimbukana ibizabaye tubyihorere njye nakubabariye ariko nsimbukana ungeze ku rusengero nta gahunda mfite yo guterana wambabariye ko nakererewe wambabariye kweri jyaho none se uragenda wambaye gutyo uragenda wambaye gutyo nikubita mu cyumba nkubita ipantaro hariya ishati ntishyiramo ibi nicaye kuri moto ariko we wabuze amasengesho Hezekiya yasenze bamubwiye ko agiye gucaho wabuyase bibiliya narayisomye yasenze mu buryo bugeze muri bune asakuza yongorera ngo nk'ikijwangajwanga ubundi asenga nk'inuma ebana birangiye umuhungu aravuga ati ibi bintu ndabona utanyumva ariko mfata inyundo wenda yakwemeza ariko yarayifashe imana iremera nicaye kuri moto mpita mbwira uwiteka ntumva nkubwire uri hagati y'ibizima n'abakerubi n'abasirafi ngiye nkoresheje ubwenge bwa kigore umugabo ndamukuzaniye aramuka gucikiye mu mbuga y'urusengero aparitse undi hari ukuntu mwirya ntimusenge iyo basengesha bije murasenga hari ukuntu mubwira aje mu matera nsha nta mwanya mfite ndi bizengeye muri pati hari ahantu mwana afite aniveriseri bigeze kuva mu buvuma njye na mama Neema bigeze mu muhanda tuvuye mu buvuma bw'i Nyanza duhura n'umurundi kazi wakubisemo ikabutura yiwe rwose abarundi bakaba abana beza we ubanga azasare kabisa aduturuka imbere njye na mama Neema ubwivurira twuzuye twa twasengera mu gapuderi i Nyanza hejuru mu mwobo hari umurundi aduturuka imbere araza ageze hari ewe mama Neema ni gute basha mfite ni sawa none ko muri ni ivu hewe sha aka gatondo umwaraye hehe ndamureba ndamwihore ahungura mwene wawe hey mama Neema waraye hewe izitaha nivugutsa impande zotse hewe sha we mama Neema aramwihore hey mama Neema tuvugishije ukuri nyene isaha ine nivu ryose uko urava hehe ndarandebe nako wa mugaho tuvuye numva ntituvuye guse hewe none musengera mu ivu rero insengero zarahetse ku buryo mushobora kujya mu ivu nyine uku ngaha hose ni ivu mama Neema urafise umugabo urafise abana he mugabo murafise n'umuduga ikintu kikujyanye mu ivu ni igiki njyewe rero iyo mana mutsengera mu ivu urarore ntayo nzosenga umva namubwira nti umugore yacecetse mama Neema nti okay nta kibazo nyine mwebwe se barundi hari ubwo mubimenyere ewe
kamani yo babimenyera jewe ntaho naja mwipfu uko nyine umugore w'umugabo aja mwivate yamusezeyeho nateye intambwe imwe byiri mbira mama n'Imana ntihagarara tugeze ngiye gusengera isengesho ura umugore rimwinjiza mwivu kandi azinjiramo guhamagaye umujyane muri karagapudere uradufite Imana yumva nibyo yakoreye uyu mugabo shamukunda inkuru wa mwaka we uragiye ariko nanjye ndakumena gushye ye wowe mushumba ejo Imana yanyukiye igini ushaka kumenya uko naramutse ujye ureba stati zanjye bego mwaka kambwiriza ntushe ubundi namenya ko ari saa kumi n'imwe ubwo se nkomezi za moto cyangwa nkomezi z'umurundi mbavangire ejo bundi umugabo yatwaye abasazi abakura imihanga bazanye hano hakurya indera bageze muhanga abasazi shoferi ashaka kugira kandi burakirazira gutwara abasazi kugira ngo upfe guhagarara bagira amategeko abagenga shoferi yumvisha ameze nabi avuga ati aho kugira ngo njye guturi ku ruhago kamparike parika hafi na gare ajya kugira ibyo akemura abasizi basigara bumvikana nta inifomo bari bambaye nta marange bari babateye nubona n'umuntu wambaye ibara ry'ubururu uvuga ngo ni umusazi uciye reka reka abasazi basigara bumvikana uyu mugabo udutwaye ntazi ko bitemewe gutwara abasazi ngo uhagarare ku nzira abasazi bati nibyo uwa mbere atubunge mbaye ngiye boss bakata muhanga yose baranyanyagira imodoka isigara nta muntu yirimo shoferi ngo aze ntiyari buvuge ngo mbuze abasazi urabizi ko iryo zina ritakemewe agatanga barampfunga kandi aba batipe ni abadepozaga bakampemba ndadepoza iki yiyungura ubwenge wankurikiye nkaguhanurira mwa yiyungura ubwenge murabizi igihe cy'ibura ry'imodoka dusipoze ko ari mu minsi mikuru y'ubunani cyangwa abanyeshuri bagiye kujya kwiga umuhanga ahagarara muri gare abagenzi mushaka kujya Kigali Nyabugogo rifuti ku buntu we niyo waba ufite amafaranga ibihumbi ijana ntabwo wajya muri iyo modoka ari rifuti ubonye gukura ku nzira mumbwize ukuri se nikomereze si wajyamo abagore beza bajyamo abakobwa beza bari sumati abamaneke abanini abarebare n'abagufi mu modoka dayihatsu barayuzuye shoferi arayakije azamuye ibirahuri afashe ambriyaje arekuye umuriro wa mbere bagiye kurenganya barongo ati we ndasigara shoferi azamura ibirahuri arushaho gufunga ba bantu bazima basimbuye abasazi batundo mutipe ko naviragamo ku ruyenzi akaba ngejeje ku kinyoni na mutipe ntadushimuse abagore bati nanjye nagombaga kuviramo hari hakurya none mundebera aho ngeze mwaretse tukavuza induru polisi zikayifata ubwo nibatangiye gusara neza babyumvikanyeho nimwe muri kubizana ibi bintu babatangiye kuvuza induru barayivugije murabizi ucyambukanya barongo uza hano ku giti cy'inyoni usatira Nyabugogo ubonye imodoka mu bantu bari muri Daihatsu bari kuvuza induru ushobora kugira ngo ni match yabaye ushobora kugira Rayon Sports yakinnye na Kiyovu yatsinze iki n'iki mbega ibintu nk'ibyo ngibyo abapolisi ku muhanda babona abantu bishimye bari kuvuza induru bati bari n'uwabatijwe cyangwa se ni ikipe yatsinze imodoka ntakuyihagarika
umugabo umwe avamara avuga ati ngiye kuyisimbuka umugore w'umuhangara muri batariko nawe wize hanyuma se nusimbuka imodoka yo menyo sagakuka kavamo umuntu w'umugabo asimbuka imodoka igenda mwaretse ko turi benshi yagera muri feruje tukavuza induru cyangwa tukaza kuyiviramo nyabugogo tukanamufata tukamubwira ko abo yarengeje abishyura wapi ngo baratuza barabyihorera bageze harya mu zakiruhura muswara amaferuje umugabo aravuga ati ngiye kwisimba ko umugore atire kare kare kutabura ubwenge ukose amenyo navamo ufite indi piyesi yasimbura wabyihoreye bageze muri feruje ziro mari ku mutuku namwe murabizi ko imodoka ihagarara abapolisi ntacyo bibabwiye imodoka iri kuva mu ntara iri kuza i Kigali havamo umuhanga umwe yatangira guca amarenga yerekana shoferi umupolisi araza imodoka ibayatse gahunda yo kwaka icyatsi si bwigenda harya nyamara nzanayitwara ibiragiye ijya zarya hafi mu ikorosi ukata kuri sitasiyo nyine werekeza nyabugogo barushaho kusakuza induru ziravuga umupolisi ati shi we hagara arayihagarika shoferi bite kutwaye abamama barira abapapa barikura abakobwa barize habaye iki ntiyamusubiza akora mu ikote akoramo agakarita ntiyamuhana perime ngo shoferi polisi asome asanga ku ikarita handitseho uyu mushoferi yemerewe gutwara abasazi ati fatiraho ategira gute fatiraho yakandagiye umuriro umupolisi yahereye ubwo urumva wa Nyabugogo yatangiye ahamagara uri Rwandegisi wa Rwandegisi ahamagara uwa Remera sonatibe cumi n'icye habanza cumi na kabiri harya ryiramye barikurikirana gute habanza cumi na kabiri kugira ngo ugere indera ubanza cumi na kabiri na cumi n'icyenda cyane cumi n'icyenda cumi na kabiri cumi na kabiri cumi na gatanu cumi n'icyenda iyo mibare tuyireke aramubwira ati feri ya mbere imodoka puraki ni Daihatsu irimo abantu bari kurira abasakuza uwo mushoferi atwaye abasazi ntuyihagarike wiyane mpaka n'indera mu gipangu umutipe ushinzwe gukingura indera agiye kubona abona abasazi baje bari sumati we sha muzankumbura yo mwigizi abona haje abasazi bari sumati noneho gihita cyegera shoferi ikizamu nyine kuyigeta shoferi noneho abasazi uzanye ni sumati bantu aramwihorera kuko azi ko ari bazima shoferi yigira muri ofisi ya deposa ko yazanye iki abasazi yifatira ko ntacyeze ibisigaye n'ibya muganga havamo umugabo atangira kuzikota muri ariya muntu ukora mu bantu bafite ikibazo cyo mu mutwe amenya ibishaje n'ibishyashya tipe yabonye muganga aturuka hari undi nawe atangira kuzinga ikote agenda amwegera muganga ati we nibwo bikimufata byanga bikunda aziga kositive umugabo n'ibyongereza byinshi njye ntabwo mbyumva muganga ati sorry bimeze bite njye ntabwo mbyumva ngeze indera gute muganga ati ahubwo nanjye ndi kukubaza uhageze ute none se uhageze ute nyine ati so muganga nawe ati se watuza tukavugana ubundi ufatwa ufatiwe ati njye mfatiwe hari ahirya imuhanga muganga ati hangana ufatiwe hafi dufitemo abaryamye bavuye Nigeria hakigira ngo ndumusazi utaba umusazi ugeze indera ute umuntu muzima bamukura imuhanga Nyabugogo kiremera Kicukiro sonatibe mpaka bakugejeje aha nyine nibwo gifatwa turi kubibona ariko don't worry biraza gutunga babashyira ku murongo buri wese arya ku gishinge cyo kuryama kugira ngo batuze n'ibisako bari bafite wambara izo muntu uti by'uyu mugabo uri gukorera byagufatiye he wibutse ko shoferi ufite gutwara iyi si mwibutse ko ubifite mu bushobozi wahawe ubutware bwo kuyitwara ari satani nutaba maso ugakunda inzira ifuti wirirwa uvuga uti wanyura muri ibi bibyangeza iby'umurundi n'ibya moto banza umenye ngo njyewe uwo munsi nageze ku rusengero mbwira uwiteka nti uhereye uyu munsi ntagucike aho hantu muracyahibuka ndayibwira nti ntagucike bura dufite imana yumva amasengesho noneho umudiyakoni yahise aza kunsanganira ukumuza mutwakira amasakoshi ahita anyugurira ngo none se uwo musafiri nawe arahita agenda ntihoye tumwicaza imbere ntirekareka mbere se yarahakoreye aba arasetse nishyira inyuma hariya mu bakirisitu
arazana kuri moto okay mukazi mwatwemera se mukinjira mu materaniro oya ntabwo ndi buterane nge mfite gahunda ngege no umudiako ntoya tubabarire byibura reka madamu yicare ni tumara kumwakira nawe hitugenda urumva nyine bamugotagose aho nange nyine natayema kantu ntireka ntabacika yinjira ariko nange hari byo nasenze nicaye kuri moto baragenda bamwicaza ku ntebe y'inyuma hariya ya ntebe nyine umuntu yicaraho bwa nyuma ku buryo bashobora no gusenga ugahita usohoka n'umudiako ntamenye ko waciyeho ngo nicare ku ruhembi nubu yamaso sanga tipecara kuruje kwa diakoni ubwo banyicaje hagati ya pasteur Viateri na mutwa Samson mushumbara bazi n'abayobozi batuyoboye nicaye hagati na mwari musitani noneho ntenga isengesho mbira imana ndeka nkubwire inkone nakubiswe nimugoroba wazibonye mbabari rufate ku cyubahiro cyawe hakantu gatoya basi wo icyawe kiyambure cyangwa ukigumane ufata ku cy'abamarayika abo batipura bizi ko batapfa nta mibiri bambaye ariko ufata ku cyubahiro cya ukintizi segondi unyerekere uri ya mugabo agaciro naba mfite ako mujye mwumva ariko ibyo bya mwagiye mu byumva nuko nasenze wowe fata ku cyubahiro cyawe nimba ubona bidakwiriye ko wakimpaho fata ku bamarayika no ku bizima wenda ufate nk'ibizima bibiri umpeho ukintize gusa kandi wihangane umpe ubwiza wihangane ubu ngizeho nk'akamisi nk'iminota ibiri ibyo biraba bihagije ihangane nawe ntabwo musabye bibireye ariko inkoni nakubiswe zindishye ntabwo nzi uko yabigenje icyo nzi cyo ni uko nanicaye hagati yabo bagabo uwiteka yo kabyara yaragiye amanura ikintu bise icyubahiro mwavuze ngo bijya bishoboka ariko erega hari igihe uburira ijambo ahandi imana ikari guhera ahandi irakimanura cyose inkubita ubwiza numva amavuta atangiye kuzamuka hari igaburo uyoboye nawe mbona ari gutinda bahaye korari indirimbo mbona nayo ibyo irimo simbizi abwo abantu baretse kurimba bakazaririmba ejo ngiye kugira umugisha uwo twahuriye wundi baramwongorera bati ni igaburo wowe uzigisha ubutaha reka uno mubyeyi n'umukirisitu wacu burya intama tuyoboye tuzifate neza reka yigishe nta kibazo nawe agira amavuta turamukunda hanyuma we nta kibazo urabyihanganira twari twamuteguje umushumba aranyongorera tukoresha iminota 30 ku mutima nti ndakoresha icumu nshaka yaje yewe nari yideni bahaye umuntu gusengera ijambo ry'Imana numva avuze ibintu birebire se nk'ubu ngubu ari gusengera iki kuri risengeye kuko yarekeye sha bagisenga nabwiye Imana reka nkubwire iby'icyubahiro byo ndumva binyuzuye n'amavuta arimo wambabarira ukankopa uyu mugabo ngiye mu nkope nzakwishyura n'ubu mpagaze aha mba nishyura ideni nariye ngiyewe nzagukorera amanywa nijoro ariko mu nkope umuntu akizwa n'itungo yoroshye buriya umuntu ashora y'inka ye kuyigurisha undi akikorera urukwavu mwese murara muri iye mwana ikibazo si ibiciro byavuyemo kimwe cyo nagura umuceri nawe ukagura yagurira uko mwese murahurira ku isahani mbese ibyo bintu ntabwo biba byumvikana ndavuga nti rero ngiye kurengerwa n'iri jambo ndamukubitira muri bibiliya natumva zirwarize mu gihe nkiri muri ibyo ntisubite ku bundi nta n'ijambo wampaye ryo kuvuga urabona ndi bumukubitire wantabaye ukabyara funguye bibiliya ubitana n'igiti cy'umutini ndavuga nti aha ni saho nidusome ijambo ry'imana muri Matayo 12:22 umurongo uyu n'uyu ni nuko rero ngo Yesu arasonza akirebera kure akegereye asanga n'ibibabi gusa asanga nta mbuto nta n'umuteja hanyuma aravuga ati wagitiwe ngiye kukuvuma ntimufunge bibiri nimufunge bibiliya baba barazifunze abaturage ntimundebe kandi uwo mbwira ngewe ni umuntu umwe nkeneye mwese nari mbakeneye ntiniko wagitiwe kibibabi gusa gicuranga gusa numva ukuntu ivuze yavuze ngo uyu mwaka ni uwa gatatu kwihanganiye byibura wakagiriwe imbabazi iyo wari ufite n'umuteja ariko se umuteja urawukuraho urara ukubita umugore ijoro ryose sha murabona njye noroshye iki gitabo sha muntu uzakivuga nabi azabampemuke narakubise nsobanura igiti n'ibibabi n'ibibabi by'umuziki bitagira n'umuteja w'imbuto ni
computer akubise umugore uburi hejuru y'umukozi ndakubita ni wagitiwe nkabona ni kinyaganyagaho cyicaye iki giti naye mwaka ubaye wa gatatu Imana ikwihanganira ariko iravuze igiye kuzakuvuma uzumuhereye mu mizi ni mufunge bibiliya abakristo nti nimuze dusenga Imana ni rwose abantu mutagira imiteja ntimugire n'imbuto n'ikiriya giti cyazize ko kitagize n'igitumbwe na kimwe iyo kigira igitumbwe nticyaribona vuma gibura cyari kugaragaza ko gishaka no kwera giye kubona mbona abantu babagabo bandi barahagurutse abagore baragutse ntibusaba abantu bagurutse nibo biti navuganye nabo ana cya giti gisigaye cyicaye ngera mushumba ngo nubasengera ndakwicara mbabaye nabizaho iteraniro ryateranye hari abashumba inkoko zirapfa giye kubona mbona iteraniro rirangiye baramukusanyije bamucishije piriya n'iki n'iki batujyanye muri biro ndavuga ntumva wa mana we nimba batetse inkoko uyu mugabo ku meza ntarya akaguru nuramukumuhaye akaguru uzi n'inkoni nakubiswe abana nabwirije yanze kuyihana urabumpemukiye twasengeye ibyo kurya barasenga mashumba afata ikirushe ku masahani ya abiri yanjye niyantuza ngo azamure ku isahani ku kirushe azamuka akaguru k'inkoko ndavuga nta niho ruzingiye aragashyira ku isahani yanjye bona yashyize ku isahani yanjye ntavuga nti zomene kuwa zomene imana yumva amasengesho akubitemo bwa kabiri azamura ibaba ry'inkoko ntaha nibyo ashyira mwa musafi ndavuga nti uwa witeka ahunyeretse ko abanyanjye mu iteraniro nubwo atihari akaguru ntakariye aneho marayika buri yuturinda nawe yahuye n'ibibazo numva aranyongoreye atari kose mamavane ni karame mu mutima ubwo rarya akaguru umugabo ry'ibaba koko ntari kuba ubungenda humbaza iki ubusaho naraye ntago wabibonye ko yandaje hanze marayika akambwira ati mwana ihangane mfata akaguru kamwe marayi ntako muha wamuhaye akaguru mama fa sha nyuranya amasahane ariko ntabishaka mfata akaguru ngirana inyanda yaburanya nyene nzana ryaba ariko ngirana nabandeba mu maso arambwira ati oya mama va karame turi imbere y'abashumba aka kaguru karya ni wowe wagakoreye ku mutima ntese ubundi wari wagakoreye wowe nsubiza ibyanjye fata rya baba nisunikira bose sha narakariye dore nagafataga nti nkajya nkurura ntya sha ndavuga ngo uzi nkubita ari za nyuma du ako nanjye ndakariye turataha tugeze mu rugo umuntu umenyereye gukubitwa rero aba yaranahahamutse aparitse moto yinjiye mu nzu ndavuga aho ndakubitwa tu ahaho rwose nta mbabazi zihari ahaho ndatega ibitugo kabisa yinjira mu cyumba nicara muri salo ubundi ninjiraga mu cyumba ari uko asohotsemo mbo yinjiye aherayo nanjye mera muri salo mavane karame ngwino hano mana yo mu ishuko mana ku cyumwe iki giti koko mana yo mwishu magarara ku rugi ntinaje tambuka ndakingura magarara ku muryango rugi wakwinjiye ukicara ntiboya ntago wankubitiza isaha icyo cyo ntago gishoboka rwose mbabarira niza nijoro ntizirahora wakwicaye ntabwo bishoboka ntago bishoboka wowe mbwira ngenda kumva ntacyo ndi bukubwira uhagaze nanjye sinshobora kwicara ihangane rwose dushyiramo imiyaga wakwicaye nakubwira icyo ngushakira ntabwo bishoboka wowe urambwira ndabyumva ngo hagarara tuvugane buriya wigishije nti nakwitegereje nti hanyuma uzi ko nakurebaga hagati y'abariya bagabo nti nkabona tutaberanye ntiturashize nise nti ngenda mwegera noneho nti ntiwabonaga iki gihe nabonaga tutaberanye
ni hanyuma ubwo ngeze hafi n'igitano ntitutageze gute tutaberanye ukabona mberanye nande nabonaga kwa bumeze nk'umugore wa Viateri cyangwa mutwa Samusa kubera iki se wiyambuye ubwo buziranenge aturabona ati narebye inkoni naraye ngukubita ati ndebye agaciro ufite mu rusengero ati ndebye n'abantu bapfukamye baza kwihana mbona ntabwo bya rwose mbona nturi umugore wanjye none wakwemuye mwanzuro urabona ngiye ikintu nkeneye nta kantu gatoya nimba wowe ni imana twageze guteza hari imbabazi nki hari n'utubabazi na dukeye mwaba mwasigaranye anicaye ku gitanda nisubiramo ni wowe n'uwiteka nimba hari utubabazi mwasigaranye ni mutume tuzigure mukunde inkuru icyo cyo cyo uru rugo kubararira inkuru nta bunyaganyaga banange ndeka barankuru Yesu nashimwe kambegere kamera ma bimeze bite ese ku kamera ntuvuga ako ayihindukije ukayirebesha mu mutima wa kameramani turabuba ukuntu baba kamera ibintu byacu bura natwe tuzuminze ibyabo si hashya ariko reka tumubabarire tuvuge ngo amen hano nta mavuta hari tuvuge ngo amen mwangikirishe amen na magambo abiri gusa ni minota 10 ntange mikoro umugabo aha yego yari mu bacu nimutabyumva ibintu ndabihorera 2024 nta muntu nga uwo yari mu baci mu bacu igihe kiragera arenga umupaka ajya mu bataraba ako jya busubiza ibintu byumva mwana n'imigani gusa none agiyeyo azana nyirantuza utari uwo mu bacu Imana nayo irarakara kubera ko yari yarenze iki umupaka ngo agere kwa ntuza mabuja atangira kumuyoboza imana ziwabo zanga guhuza n'iyiwacu yahoranye mu nzu y'umugore n'umugabo habamo mace umugore yavuga umugabo ijambo ntaribone umugabo yavuga umugore akagira icyo umusatsi agakubita ati n'ikindi gihe haba harahiye haleluya ako muri hano cyangwa mwapfuye unogonora imana yawe ukugabije ndavuga umwaka biba byanze guhura munsi y'urugo hantu bari batuye hari ikintu bise uruzabibu rw'abagabo bipfiriye kera barusigira umugabo bita Naboti bagiye gupfa bati iyi ni gakondo tugusigiye niyo hazi imiturire bakavuga ko kuhubaka bitemewe uru ruzabibu uzarukomereho hano hantu haracuwambaye we Naboti aturana n'umukire ariko uruzabibu ruri munsi y'igipangu umwana w'umuhungu akazinduka mu gitondo muri niba turajya kubagara yaba agiye kurepeta bigasobanura ko agiye kurubagarira nyiramwiza udafite icyerekezo cya 2024 wimubwira ibyo barabisikana agiye kujya kwigirisha akajya ahura na mabuja afite diro yigiriyemo undi nawe ingutiye n'ipantaro yazinze avuga ati hey ibyo bisopi n'ibiryo barezi sinzange
azavamo uko agenda bagara niko rugenda rurushaho kumera neza uko agenda yubaha imana ari umupfakazi niko rugenda rumera neza ibyo biragenda bizengereza nyiramwiza hari ukuntu usenga wo muturanye akabangamirwa kandi mutaba no mu itorero rimwe ko afite umushumba we yafashijwe n'ibyo bamubwira baba mukoraho akamoka yafashijwe nabyo twe twaba twuzura umwuka bera akaduharira ibyacu ngibyo bibangamira nyiramwiza cyari ari mu gitondo aradasinziriye ako sheri uno muhungu tu hano hepfo ngerambangamira none se bo aha bati none se shushu hamurapfiki urabona rura ruzabiba urwe niyasenga y'abasasita z'ijoro hari ibintu byanjye ahambira iyo naroze ntibyemera arambangamira iyo nagiye gucisha Tanzania akagenda ndabimenya arambangamiye shushu be abati none se sheri dukora iki jyewe ndashaka kuzagenda urumva ukamubwira tukamuguranira icyambere dushobora kumukura muri ratorero tukamujyana ahandi dushingiye ku byo ashoboye donc urabona twafata rura ruzabibu dukurikije n'ukuntu ari umukene afite ijwi ryiza ariko umuntu yamujyana ahantu azajya anaririmba bakamwishyura twamuguranira byakunda hariya hantu haguhamubereye sumva iby'umugore n'umugabo barimo kuvugana ma na bota komeza kubagara saa cyenda arabagara izi gitondo izi umugoroba izi gicamunsi sharavuga ati uruzabibu nararusigiwe ntabwo natuma rurara rimwe ari mu gitondo aha barabyuka nk'umukire munsi y'urugo atembera areba geti n'indabo hafi aho aha morning umeze mute turashima imana papa mwaduha umwanya tukaganira yego nta kibazo urabona turaturanye ndati ni byiza nanjye guturana n'ibwami nta kintu gisa nkabyo twagusabaga ko bishoboka rura ruzabibu waruduha ndati ngo murumaze igisa urikije umutungo mufite rufaka kantu ntacyo kabamarira oya ntabwo ari icyo twari dukeneye gusa urabona niyo imvura iguye amazi akumeneka wundi atari ko nta kibazo ambo ibyo nta kibazo aha yaganiriye na boti neza baranegosiye aha na boti anamusubiza mu kinyabupfura aramubwira ati oya ibintu byo kumbwira ko wansohora mu itorero ako mwanyumvishe ngahanura ko ibintu byo kumbwira ko wansohora mu itorero nka kujya ukanjyana ahandi hantu heza wabyihanganira nkaguha ukuri ibintu byo kumbwira ko wajya unyishyurira inzu nubwo ndi umupfakazi ariko igihe unkenereye ukambona urihangana nze kuguha igisubizo urihangana mu bupfubyi bwanjye ntabwo napfa kukumva kandi kuba ndi umukene ntarize guteranyaho ko ndi imfubyi kuba ndi umugabo w'umushomeri ntafite akazi mu mujyi wa Kigali ariko muri njye mu bushomeri nubaha imana urihangana ngo usubize ntabwo twapfa ubusa ndagerageza ngo usubize nyagasani ariko ntabwo bikwemerera ko wankomveka ngo unyumvishe ko aho ndi ntacyo namara kubera ko igihe mamaze nabonye ukuboko kwinshi kw'imana helaso binfosi haramusubiza haramubwira ati wavuze ariko urampa umwanya ngo usubize hati cya mbere ndakurahira nkurahiye yicaye hagati y'abakerubi n'abaserafi ndagukubwira ukuri ko yabanye nanjye 2023 ikageza 2023 ku itariki ya mbere kuri 31 saa sita zibura nkurahiye yicaye ku bakerubi ko ntashobora kwikuraho kuba inyangamugayo ntabwo naguha gakondo yanjye nzawukeneramo nyubahe nzawunyongeramo igare nyubahe nzawuririmbiramo n'imfubyi nyubahe ariko biragatsindwa
urahira uri kurahira imana sinzi nicyo waje urahiye uwiteka ariko ngwibutse ko indahiro uri burahire ishobora no kuzarengera abana bawe igihe uzabutakiriho izarengera abana bawe igihe uzabutakiriho kubura impfubyi ntabwo biguhesha uburenganzira ko imbaba zose zikubahuka komera kuri gakondo yawe wowe bibiri na makumyabiri na kane ntabwo ari uburenganzira bwo kugira ngo upfu rwubonye utarakubashe akubahe guhera rino joro utarakubashe ejo uyu munsi biyongere utaraguhaye agaciro ejo uyu munsi ashyiriweho umupaka ashyiriweho umupaka urwego rwose waba urimo niyo yaba ari nyiribyondo ashyiriweho umupaka shela ashyiriweho umupaka umugabo aramubwira ati purize nihanganira kuba nkene kuba ndi umushomeri kuba ntagira igare nta n'imashini inyonga nta n'ikata nta mbeshejweho n'ubuntu bw'imana ntabwo byakwemerera kunyubahuka kuri urwo rwego iyi gakondo nayirazwe na ba sogokuruza uru rusabibu rwarampenze aho abandi baguye rwarandokoye aho abandi bambaye ubusa rwaranyambitse aho abandi basabye rwarambishe aravuga ngo sinaruguha mani himbaswa helasi indahiro uri burahire izakurengera hano waba uri mu mahanga izakurengera mani ikeneye kuyirahira rwihuti ndakurahiye bibiri na makumyabiri na kane uzambona ku gatuti nirimba uzambona nkora ku rusengero uzabona amafaranga yanjye nyashora mu murimo wawe gira ibintu urahira imana ishyigikira igitekerezo buriya umuntu agusumba bitewe n'icyo ahagazeho aha baramubwira ati uransubije kandi numvishe na bota ati bon voyage urugendo rwiza urabona agasuzugura umusuzugura ngo ndi umukene ngo ndi umupangayi ngo wangurire inzu ngo ukampe inzu ngo nyarutarama ngo wanjyane rwamagana ngo wajye unyishyurira inzu buri kwezi ariko usambanye uko ubonye mubwira uti hari umupaka ntagomba kurenga wewe nimba yarayishe bibiri na makumyabiri na gatatu urahira imana urebe ko izagukoza isoni yirahire urebe ko itazayishyura noneho urebe ko itazayishyura nufata imana nk'inyembaraga izakwiyereka nk'inyembaraga mwanduza abana bari nshiri bari gusenga amasengesho kugira ngo bature i Kigali urumva ukwiye kuba ku rwego navuganye n'umugore umwe muri Amerika harya aba baradukurikiye sinanabyibutse umugore umwe muri Amerika yampamagaye arambwira ati wambabariye ukampa n'amasegonda ukansengera ntubaye ikize ati abahanuzi bandiye amafaranga ntibaramaze niyo iyo mubona muri ahantu abandi barimo bararirira aka kantu bakumve neza namubwiye nti muradusebya ijana na makumyabiri ku ijana icyitwa umunyarwanda wahagurutse imana ivuze yakagombye kujya afata amaboko umunyarwanda ntabwo yakatwatse serivisi wowe igihugu urimo umunyarwanda urahariho gukuba ivi avuga ati mpano umpaye viza ukangezayo ariko tekereza umunyamerika uri hari ahamagare umwana uraha ngo nsengera ngo mfasha barafashe umunyarwanda afashe umunyamerika tuganire namubwiye nta hantu uri utegereje impanda kuko hirya ya amerika nta wundi muntu uzagwa nakubwira ngo akujyanye hanze wowe utegereje kumva impanda itorero rikazamuka ukazamuka nta kindi kintu utegereje ariko nimba uri kugaruka aho wavuye ugasaba serivisi umwana uri mu nzu y'ubupangayi utegereje ko umutunga urimo urasebya imana n'intara yakurengeje uri gusebya imana ku bihugu byose yagutambukije ukiri mu gihugu cy'u Rwanda usaba imana imbaraga nugerayo uzafashe abasigaye inyuma kuruta uko wabasaba serivisi uri hano njye na Erike dufite akazi ko kubwira imana ngo niduhe imbaraga tuzakoresha tugezeyo ariko birababaje kugira ngo ubone umuntu uri hari asaba imbaraga zisaba u Rwanda ahangaha bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko bavuye hano basenga bagerayo n'isaha imwe ntibayihe imana biriya ni ukudusebya
wowe igihugu urimo ndi kurara amajoro ngo nange imana ndebe ko yampaviza urahindukira ugasaba umwana wicaye aho uri kubwira uti mana nimbona unjyanye aka kakantu muri kugasobanukirwa birahura na kakandi ko umuntu ufite ibintu hano akarara adasinziriye mureka mbabwire buri ingagi mu birunga iramutse imenye agaciro ifite ntabwo yarisha ibyatsi yahita igenda no kwa president akavuga ati excellence shingiye ku madevize ninjiza ku madevize yonyine ninjiza mu gihugu uranshyira muri conversion hanyuma mumpereze amafirti inyama nge kandi munshyireho n'abansasira ariko kubera ko ntayerekwa ifite irenda ipfikirisha ibyatsi yinjiza amadevize ntihagarareho munyamerika asabe serivisi umunyarwanda ugituye mu mazu y'ubukode ahanganye na nyir'ibizo ese undi uramusengera iri hesengesho si handi se tugaragaza inzara mwana uranamutuburira n'ibiba ngombwa mubwira uti irakwishyira kumanitse urampa miliyoni kugira ngo udapfa namubwiye ngo nimutiga kwirwanaho ngo mufate agaciro k'igihugu murimo shaba bareke musebe iki ubu umuntu uri Nyaruguru yubashye umunyakigali nubwo waba upanze iyo ugi wanyu mu cyaro ntibakubaha my friend none se ugoma muri mu biki batubabarire batwumve nibubaha amavuta n'igiciro n'igihugu barimo bacyubahisha umunyarwanda uri hari ujijisha ibihatambukanye ninde utarabonye ntambara ninde ninde uri hari utaranyuze mu makuba namubwiye ntufata amateka yawe ufata y'intambara uteranye ibihugu byose waciye hejuru kugira ngo ugere ku mugabane wa Amerika uba waciye kuri East Africa waciye ku bihugu byinshi nufata ko gaciro wowe utegetswe kujya ureba umunyarwanda ura ubabaye akaba ari wowe umufasha ukamubwira uti ndasenze Imana inyereka kugiye kuvaho ngaho ndabesha utwe turahenze ariko ni gute koko umuntu ufite nationalité eh ari gusaba serivisi umunyarwanda ukiri gusaba igihumbi cy'ubukode mwana ari gusenga ati mbona n'ibihumbi icumi byanyira inzu wasengeye wandebe arakurebesha ayahe maso ayahe aha batandukana na Naboti babyumvikanye umuhungu aramubwira ati ntibishoboka kuba ndi igikara kuba ngumiwe kuba nkuze kuba amaze imyaka ntarashaka ntibisobanuye ko najya kurindagira mu kabari ibyo birumvikana kuba ntarize kuba mezi iwacu kuba naratewe inda nka bizarinda idateganyijwe ntabwo ari irembo ryatuma nubahukwa cyamu kabyumva yamuhaye ukuri pe umugabo ageze mu rugo arababara nyiramwiza shushbe kuvuye ku muhanda nkaba ntetse agatoki kuba utishimye ubaye iki mbo uriya mugabo ntabwo tuvuganye neza inde na botisheri none sibyo nakubwiye birakunaniye mbo mugabo arandahiye mukobwa ndahiye imana ye musora ndahiye yicaye ko baterupi ambwiye ko bidashoboka gufata agakiza no gufata ijambo yamenye ngo arigurane ibiriho ubu ntabza none ntabizaza bizaza ntanya na Yesu yamuririmbiye icyo gitero umugore ati tuza nika kubwiye njye nk'umugore ubufite mu nshingano uretse nkwereke urasa umuhanuzi ntabwo uriya mutegera mu kabari ndamutegera mu bahanuzi bene wabo banza wumve 2024 kugiye kurwana indi match itandukanye niyo warwanye utaza kuza wasamye ngo ngurayirangije ye my friend ubu nimba hari target abadayimoni babonye ijoro uraye bareba n'ingamba bareba n'indahiro uri kurahira nabo niko bari gupanga iyindi mipango ariko ijambo ryatubwiye ngo uzikinzanye haleluya nukurwana iyo migambi yose imana ikayisenya 2024 hari ikintu kizanye imana so wanyu yaraje gusigaho nyoko wanyu yaragutereranye ariko ikiyizanye izasiga igikoze baguteza iminsi ariko imana igiye kuguha ibihe mugora kusanya abahanuzi barenga 400 na mu gihugu aravuga ati iminsi itatu mwiyirize hari abantu bareka ibyo kurya kugira ngo ihembe rikwice wowe mwibutse intambara y'umwuka ya satanike ntushobora kwirwana uri mu mubiri kuko umupfumu hategeka ugiye kurogesha akamubwira ati umare ijoro ryose uraruhenye ku rugo rwe uraruzunguruka urugo rwe wambaye ubusa wari umuruho bagira
kandi nturya ntunanywe namazi utaravuga ibyo bigambo naho uje gusenga uje gusoza umwaka wariye wahaze my frère bo siko bakora mwisi yabo y'umwijima barigomwa iyi ntambara ntushobora kuyirwana uri mu mubiri kuko ukurogesha bamutegeka kurara yambaye ubusa no kuza guhena ku muryango singusabye ubutunzi singusabye ibindi ngusabye amagara yawe ariko agasanga ijoro waraye imana nayo hatambitse iki izindi imbaraga va mu mikino isi ntambabazi gufitiye niyo mpamvu ifata umwana w'umukobwa urangije kaminuza umva ikamugira bure ku mashuri ikagufata inda utakuyemo wiga mu gatatu icyaho utaguyemo wiga secondaire ikakureba urangije kaminuza umutipe mwiza umuntu agasambanwa n'umuntu utarakandagiye mu ishuri ubona uko afite inoti akakugarika hasi yamara kugutera inda n'amashuri wize n'ubwenge ufite okay sheri ndabona uyu mwana adakwiye kubaho ubwo tubigenze gute aravamo kajya kwa muganga bakaguha imiti uramusoba mwibase uramushyira hariya muganga nta muramba ari buguhe nkwibutse ko madame ze uriya mwana uri mama kibweteri aho uri hose witwa umubyeyi ibintu byo gutebeza ugashyiramo agasentire kupu ugashyira hariya udusatsi ugakuba umwana hariya ahora arira kuva mu gitondo kugeza nimugoroba umunsi wapfuye uzasanga petita gutegereje akubwira mama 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 isi ntambabazi guha no gusenga ni ukuyicika n'ubu igikorwa wakoze cyo kuba wicaye gishobora kuramira ubuzima bwawe bw'imyaka yose usigaje kuba kwa kose udakora mistake yo kuza kwambukana umwambi utaza kumvangira ukawambukana umugore avuga ati abahanuzi niba abana nabo niho isigaye yinjira asigaye yibera mu byumba buri joro ryose bagiye gusenga aho abahanuzi bari aho niho ngiye kumufatira ngo akoranya abahanuzi bose bari bose birirwa wirukankamo arabazana iminsi itatu mutarya mutanywa aha nayo iki hari umuntu nzengereje umereye nabi ushaka iki njyewe mabuja ndashaka kwapfa byarabaye cyangwa ntibyabaye uwo muturanye azize iki ariko ashaka abategeka kutarya iminsi itatu bafunga ibyo kurya bashaka gahanga kawe imana ishimwe ku kigafite ndugu yango barayasoza barayarangije biba ngombwa bati se umwe aramubaza none se mabuja kuvuze ngo duhagarike ibyo kurya ukaba ushaka na bote ko tutayasenganye turamufatisha gute njyewe nk'umugore wa perezida ndamutumaho amutumaho urumva nyiri w'igihugu agutumyeho ntiwabyanga na bote aho yari ari kubagara rwa ruzabibu sinzi aho bazagukura ariko bijya byemera ko utangwa mu yandi maboko bijya byemera nes iragutanga ariko ikazaguhorera ari wo mwambi dusomye sha iye araza asanga igiterane cya magana ane kiruzuye urimo kugira gutyo ugira gutya zo rita kube ya mbega twa tuntu twose buri wese muri magana ane buri mwana wese yari arimo gutitira mwibutse ko baba babifite mu nshingano na bote ati ko ndeba harimo ibihe ariturije ok ri na bote we kwifuze watutse umwami ego baba watutse umwami yawe nanjye ndikimbwiye ejo izuba ritararenga baramututse yesu we na bote ati ndumva bikomeye bantu magana ane bose se bavangirwa ariko se kwejo twavuganye neza nkamurahira mubwira ko kuba ndi impfubyi ndi umupfakazi mu mujyi wa kigali ko ntakwandagaza imana ngo nandagaze itorero uyu mugabo hari ikintu namubwiye ko aratuza bamuha ijambo batutse umwami utuka n'imana yewe oya siko biri umva na bo abasaba abahanuzi bene wanyu ndati uriya ntimwasenganye kimisagara uyu ntimwasenganye kanombe uyu ntimwasenganye kimihurura uyu ntimwabanye mu buvumo yego barakubeshyeye ntago mbizi rero urihangana hanzuwe ko ugomba gupfa kuko wahemutse nta kibazo baramufata ndi kwiruka yewe baramufata bamushyira ku iseta ibuye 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 ntabwo nzayo watewe uyu mwaka ariko kurikirana filime ibuye umudiyakoni ibuye umuririmbyi ibuye iyo bagutanze buri mwana wese araritera umugore washatse araritera akarihamya ryiza cyane ry'inkoroko ririya ryo riba rinaryoshye umuhungu arapfa singe wahera acaho imyaka itatu niho twasomye ngo umuntu umwe afore umuheto imyaka itatu irangira imana ituje ariko iri ku muhari ubu hari umuntu yabinze 2024 ntugire ngo byarangiye kiriya gihe imana igiye guhora inzigo igiye guhora inzigo ku muntu wayubashye nyuma y'imyaka itatu igihugu kiryoshye kandi ubwo hagati nkubitse ko mace yari uruzabibu
ako mwaje ikintu bapfaga ni kare agakiza konyine abonye amaze kumugusha aravuga ati genda wangare yabonye amaze kukumanura ingutu y'amabuja mukobwa mwiza ye hari uryama haba harangiranye n'ubuzima bwawe bwose imyaka mirere na mirere niyo washaka kumugaba akagukwa miliyari hari dosiye utazasobanura mashuru ufite kuburanga ufite aba bahungu n'abana babi mubatinye mubarebe nk'umuriro aba nta kibazo cyabo bajya bagira muzahura twite ntimuzahura ari kwiciraho nta pampekisi azakenera nta kotekisi azagusaba ariko umwanya uryamye hasi amasegonda agaciro kawe karangiye mu isegonda akurebye mu mutwe gicucu kize ikintu ntarasaba ikintu ntarerekana iwacu iwacu batarabona ubumbuye amaguru nkande wanjije harya ngo waragumiwe ahubwo se uzatirimukanyabo aba nabagome nushaka kugaragaza indangagaciro yawe umukubitira hareba inzega kandi umuntu ukwereka ko atazijya aravamo umugabo akaba umuntu wo kukuzerereza nuza gukunda saa sita wanyeretse agafoto k'amatako mu by'ukuri umuntu udafite kukubaha atarakugezayo azakubaha wagiyeyo ngo warize ngo uri mwiza ubwiza bakabufata bakabunyukanyuka umuntu akagusambanya 28 n'ubu dufite imana kuba yakuraritse kakuzana yakurinze gisenyi na rubavu n'iki n'iki ihimbazwa ubu haba hahiye ishimwe ko yagira ngo ikurokore ibishimirwe uzi abana benshi bagiye kwandura virusi kuri kaminuza bicaranye urabe imyaka yose nyoko yakwishyuriye akagurisha imirima nigeze mbwiriza mu bugesera umukobwa arambabaza mu mateka na n'ubu sinzabyibagirwa nabwirije ijambo ririmo kuva rivuga ngo nuko farawa bigira ubwenge aravuga ngo reka tubice bataragwira kuko nibamara kugwira bazaturusha amaboko igihugu n'igiterwa bazaturwanya batuneshe ari nyina ari wafite wenyine arambwira ati maze gukuramo indi cyenda kandi ubu naranduye mama ntabizi ahora mbaza ngo umukwe ari he ngiye gupfa urwimbwa sinzigera natura iki kintu nibaze nawe umukobwa umwe undi cyenda akuramo nk'umuhanga warangije kandi mu ishuri ari umunyamibare nakubwiye ngo perezida fate arifata agapaka gose n'iry'umwaka ebana udafashe icyemezo uzapfe tugushyira ugira ubuntu bazagushyiraho izo ndabo akoseza abazipfuye ubusa isi Pawulo yavuze ijambo ry'ubwenge aravuga ngo iyo nyireba nyibona nk'ibambwe kandi nayo yinde bibona mbambwe kandi hagati yawe na satani harimo mace mbi arakwanga uko mu iremwa ryawe ntiyarahari icyakabiri urugo wiruka inyuma ntarwo yigeze abana ushaka ntabo yabyaye urumva hari icyo mupfana uburyo umujyana imbere kwirirwa umuteza agahanga imbere ufata mitsingi w'iminunuza ngo ntibandeba ngo umwaka utarangira ntagiye mu rusengero uko waje ko waje ko waje inyuma y'imyaka itatu imana ikuretse ituje ngo rwose nahabu yarabyukaga mu gitondo akajya mu ruzabibu akajya gusarura ibyo ataruhiye ariko mureba nyiramwiza akabyuka mu gitondo rwose n'agatiriningi keza akajya kurubagara ye imana iri kumuhari ivuga iti rubagara ariko ndagufite ngo agasarura akazana mu rugo mabuja akarubyukiramo imana iti ndagufite aha twasomye rero ngo umuntu umwe apfa yaje mumbaze ngo nze biteye inama y'ijuru yaricaye iraterana igihe kirageze ngo duhorere Gaspari wifashe 2023 kugeza 2023 igihe kirageze ngo duhorere Jeanne Jacqueline igihe kirageze ngo duhorere Fiette igihe kirageze ngo duhorere Fifi igihe kirageze ngo duhorere Jacques igihe kirageze ngo duhorere Karori igihe kirageze izina ryawe Imana yongera kugira gute kuri tekerezaho Imana igira gute ikamufurika byuka mu gitondo itekereje umuntu wayihaye amazi yo kunywa kabibyuka nikavuga iti ngiye iki gitondo ndagirira neza umuntu ngo iricara iratekereza atari ko na boti wapfuye atwubahishije bakamutera amabuye ntagira umuntu asubiza tumukorera iki ye abahungu b'abamarayika baturazi uriya mutipe wagiye mu ruzabibu rw'abari we turangiza inama iremezwa muramurangiza mutese reka mbanze ndebe mu isi turebe igihari ngo ahabahamagara Yehoshafati atari ko uzi ko iramoti Galiyadi twahahawe undi ati none se tuhatera undi ati kumva Imana irimo iraboshya tuhatera undi ati urantize ingabo undi ati ndaziguha ndazifite ntituri inshuti se mwumva amateka ya habusha aha barebye Yehoshafati cya Yehoshafati cyari kikiri mu bacu nimwumva ariko iki kinyarwanda yari acyuzura umwuka kimenya imvugo y'imana
none hahabu kuko yarongoye Yezebeli wo mu mana z'intuza zari zaramushiranye imbaraga zari zaramushiranye yirwa mu bigirwa mana by'umugore mbega yari yarazengeye anaravuga ati se Yehoshafa ndate napfa gutera ntabajije ya mana y'iwacu rega niyo bagwa baba bazi ko hani kivuga haleluya iwanyu nubwo itakivuga hani iracyavuga ahavuga ati ntabwo twatera tutabajije ndate none uragira ngo wamfasha se ukareba ukuntu wanyigisha tugahamagara abatumishi bakatureberamo Yehoshafati ati ntari bibazane abarabaha ati njye ntabwo nakurwanya bazane 400 barabakusanyije ubu tuvugana murabizi uko twabigenje na botapa bati wi icyiciro gikurikiyeho nicyo gufata kari akagari n'umujyi wose tukawufata bati zo men none njyewe aha ntere mwabahanuzi ndavayo uwa mbere areba mugenzi we ndabarabana nese utavuga ngo azavayo ndatinye ne byemeza wavayo rwose Yehoshafati ati aha nuko basanzwe bahanura so ndate nange ubu numiwe ese umpfe gutera nati se nta wundi muhanuzi ufite arareba dushatse umuhanuzi nsigaranye n'umwe bamwiterike akanwa keke ni kabi yavuze imodoka irakurangiza yavuga inkubika kwasa simukunda Yehoshafati ati ntumukunda ati simukunda ndakubwiza ukuri nta kintu kiza yaguhanurira akubwira ko upfuye nimba utihanyuraga gahe uwo niwe duhamagara ndatumva nkugira inama muhamagare abari uwanyuma umberike yimara iminsi itatu mu buvumo barakugende bamusanze aho yibereye mu myumba ati bati hahiye ntibabimenye undi bimeze bitati umwami aragukeneye umwami habaye iki abandi bamaze gatatu batarya ariko nanjye nari nyarimo ngwino cyakoza tukubwiza ukuri twese twemeje ko azavayo ntutuvangire eri tubabarire pe ihangano hanura amahoro turakwingenze 2024 amakuru matagatifu yize watari hivumbi imana izakenyuruza abandi ikenyeza abandi n'umwaka uzarya abagabo kandi umuntu azasarura aho yabibye ereka ntageze imbere y'umwami aramusuhuje mu kinyabupfura ageza rya naho aha ereka we ereka ati we nterera mati yigariyadi nzavayo kwako cya Erika kimenyere sisteme yo kuvugana n'Imana Erika akora mu mufuka umusaraba ni wo bendera ryacu twabakijijwe twemeye n'isoni zawo ni utuneshereza Erika arahindukira abwira ha batigenda uzavayo aha bareberike aramwitegereza tamavuta yawe nsanzwe nyazi suku hanura uri muranchuka wa mugabo we hari uburyo batuzi hari uburyo bakuzi hari uko bari bakuzure uyu munsi wigize indara y'umujyi wa Kigali aho wahanuriye icyangugu baracyakwibuka aho wahanuriye igitaramo baracyakwibuka aho wasengeye baracyakuzirikana reka kwiyabagiza barakuzi wowe aha buyitegereje reka aramubwira ati reka uko usanzwe uhanura ndabizi ururimi wavugaga ntarwo uvuze uwunka wera wuzuraga ntawo wuzuye aka kanya Erike wifashe mu mufuka urimo kunyohereza iramatigari yadi Erika ati nyamara agenda eri ntabwo ari uko ndakuzi 2015 na 20 ntabwo uko wari umeze ariko umpanuri ndashaka ko uhanura uko wahanuye ejo hashize ahubwo amushumurije ku mana neza Erika ku mutima aravuga ati aha kanze nkwereke Erika aramubwira ati umpaye promotion nyagasane aha bati ndakwemereye Yehoshafa zamuka ugereyo n'umugabo bitaga Mikaya ndakwemereye hanura ariko hanure nkuko usanzwe hanura Erika yikubise mu mavuta yavuze ururimi rw'isiyoni ngo agiye kubona abona ijuru ryose rirakingutse ngo abona inama iteranye ibona irimo kwanzura umuntu wagiriye nabi na bati itegeko ritegetse kagomba kugira gute gupfa uwakugiriye nabi nimba atari ku rutonde rw'abihana uwo nguwo imana imugukuye imbere uwo nguwo imana iramugukijije ahabu wawe arapfuye ahabu wakuzengereje imana iramugukijije na
urashaka abakomeye ku rwego rungana iki imana igukiza habu 2024 nkwibutse ko akazi wagakoze ubungubu hari ahaba ukicayemo ubwo wakagombye kuba wicayemo ahaba rurimo erika yavuyeyo amanuka ari mu mavuta yitegereza umugabo avuga mu rurimi rw'isiyoni aramubwira tumva ukuntu ivuganye nanjye irambwiye ngo nugenda uzagwayo umugabo ati sibyo nakubwiraga nta kintu kizayamanurira nibyo nakubwiraga nta kizima yampa Yehoshafati kuko azi iby'imvugo y'Imana aramubwira ati rero none se wanzuye ko tutagenda cyangwa turajya kurwana ati ngira inama nk'umuntu umenyeranya na ba Yeriko Yehoshafati nk'umuntu urimo umwuka wera ati ndakugira inama yo kujya kurwana ahabu n'abamurebera mu mutwe aramubwira ati urabyemeye noneho Yehoshafati reka nkwereke abanyempano n'abanyamuhamagaro n'abahanuzi n'abadiyakoni n'abashumba n'abari kubyigira n'abarimo kubigura n'abari gukura abandi ku ntebe nimunkurikira nimwe mugezweho Yehoshafati arebana naho abati dutere nta kibazo ingabo urazima ndaziguha ahabu nk'umunyabwenge uzima ciri muri ibi bintu uvuga ngo iri muri ibi bintu amubwira ati njyewe ngiye kuguha ikote ryanjye nguhe na kasike ndaguha umwambaro wanjye kandi ndagushyira imbere aro dukurikije ukuntu umeze n'ikofi ufite n'umuhamagaro n'ijwi ryiza n'isura ufite turabona uje kuririmba twagushyira imbere shaudi yakonye byatubera hari ukuntu tukora tukabona rwose wavamo uri umugore smart cyangwa ukavamo igipapa cyiza ebana niyo wajya ukora protokoli tuzagushyira imbere mumbariza ngo bagushyira uzi intambara za Yehoshafati ati ahabu uriya mu mwambaro wo kuba perezida naraba na gitifu nturi kunshuka ati wowe uraryambara kandi ubwo umwambaro mwambitse ntugaragaza ko ari perezida nyir'urugamba general samushoye igihungu cyambaye costume ikubisemo kasike bagihaye ingabo umwambaro wa bosi arawambaye samushyize imbere vuga ngo samushyize imbere uzahabe ibyo yakoze yasigaye aryamye yigira mu igare aratembera atembera karitsi undi yagiye ku rugamba ubu dufite abantu tutararanye ijoro ariko ejo bazaba bavuga ngo umwaka wabaye mwiza atazi ibyawubereyemo dore ko minota itanu uraburangiye amushyize imbere asigara inyuma ku rugamba undajya imbere ababisha bamubonye nimunyumve dusenge bamwitegerereje hariya imbere bakabona ahabu mu mwanya wa Yehoshafati ngo bafoye imiheto mwandebye ariko tugataha wakumvisha intambara ugiye kurwanira mu mwanya bagushyizeho ugahita ufata icyemezo cyo kumanika amaboko tugataha ko ariho mpingutse ngo umuhanga murebere mu kidiyakoni muri kunyumva unda mwitegerereze mu gishumba unda murebere mu kiririmbyi n'igikirisitu harubizamo muri bya bindi umushumba yahoze atondagura ati hari uwazanywe n'akazi nawe sinzi icyakuzanye ariko uhagarara umwambi bazaguhera muri ibi bintu uzamenye inzira winjiyemo zo ngo areke uyu mwambi wa mbere ahabata ibi bintu ko atari ibyanjye kandi abahanga bose imyambi yose baherekezaga ku mwambaro bazi ko ari ahabo Yehoshafati abonye bikomeye aravuga atumva rero mbabwire umuntu wambwiye ngo nze ndi wambwiye ngo nimba umudiyakoni yarandokiresa nkura handa nzana uyu mwambaro si uwanjye reka nkuremo kasike ngo akuramo ingofero baba babonye bati ntagura ahabo ati hoya mumbabarire ahabo ntabwo turi kumwe yasigaye inyuma niho twasomye ngo umuntu umwe afora umuheta apfa kurasa ku myambi bari basigaranye yose reka nkubwire isengesho tugiye gusenga ni uko umwambi usigaranye iri joro isengesho ugiye gusenga ni irihinguranye umwanzi wawe byibura isegonda rimunyemerere ugiye kwikabakaba n'umwambi urekure ntacyo witayeho uragenda uhinguke kuri nyirawo ibi ndabivuga wahagaze mbabarira uhaguruke ku isa ku mwambi mbabarira wuze ko ahantu tugeze abanzi bakugose sinzi intambara ugiye guhangana nazo 2024 ariko umuhanga yavuze ngo ni uko umuhungu umwe ngo afora umuheto apfa kurasa umwambi uzaca mu bakuvuga umwambi uzaca mu banzi ngo waragiye unyura mu bantu benshi ariko uhinguka ku wo washakaga isengesho ugiye gusenga
riba umwambi rikomange muri presidence rikomange muri ministeri rikomange kuri visa rikomange mu kazi rikomange ku ndibyara rikomange ku mugabo rikomange ku mugore tugiye kohereza umwambi aho umwambi uri buhinguke nibo bazirwariza naho ibyo kuvuga ngo bakururuko baba bakure mu ngabo ntube muri abo bantu icyo ngusaba niwambukana umwambi muri wowe